Reka nongere mbasuhuze bakunze mudahema kudukurikira umunsi ku munsi. Rero nk'ibisanzwe n'umunini ya filime yacu Agahinda k'Imfubyi, season ya kabiri, episode ya 56. Twihuse cyane, byinshi mutari muzi kuri iyi filime cyangwa se byinshi mugomba kuyimenyaho nk'uko tugiye kubasesengurira gatanu kuri gatanu. Mwibutsa gukora subscribe nk'uko n'ubundi twirukanse cyane twari twabisoje n'ubundi aho filime yacu yari yarangiye, nuko umusore wacu ngo ni Derek bari bari kumubwira ngo "Kiss me", ngo nsoma. Nuko Kazuba aramureba cyane ategereje ko babikora. Ntibyatinze n'ubundi Derek yaramusomye, asoma Sine ku gahanga, undi biramurya koko biramushikora. Arangije abwira Sine, abwira Kazuba ati: "Uru rukapu rwawe ruracyamara iki muri salo? Warujyanye vuba, ushaka iki?" Nuko Kazuba biramubabaza cyane, atangira kubaza Derek impamvu yaba arimo kumubabaza, ariko Derek kuko azi ibyo ari gukora, arimo aratabara mama we, nuko aramwihorera. Nuko twirukanse cyane tugiye ahandi. Ku rundi ruhande tubona umugabo urimo urabaza umugore ati: "Ese", ati, "byagenze gute kugira ngo Kazuba atagenda kandi byari bimeze neza, ibikoresho byose yari abifite?" Gusa uwo mugore akajya amubwira ati: "Urabizi ukuntu Kazuba afashwe, urabizi ukuntu ibintu bigiye bimeze, urabizi ukuntu gahunda zimeze, ntago byari gupfa kumushobokera." Twirukanse cyane tugaruka ku munyeshuri wacu Derek avuye ku ishuri, ahita ahura na papa wa Sine, arimo aramwibutsa gahunda afite ko ari ukumukunda, aho undi atabikoze ibigomba kuba arabizi. Nuko Derek amusubiza ko bigoye ariko agomba kubikora kugira ngo abashe kuba yagira ibyo akemura bindi. Nuko aramubwira ati: "Ugomba kunkundira umwana kuko umwana wanjye ni ikinege, ugomba kumukunda, ukamukunda, ukamukundwa akaza kabisa, ukamukunda cyane." Nuko Derek agenda ababaye n'umujinya mwinshi. Twirukanse cyane duhita tujya mu rugo kwa Sine, nuko tumubona yicaranye n'umusore bita Ivan kabisa, barimo baraganira, amubwira ati: "Rwose burangiye Kazuba naramukunze cyane, ushatse rwose gutya na gutya wabingiramo." Undi nawe amubwira yuko ashobora kubimugiramo, aramwigisha ukuntu ngo yazajya akora utujeste ku ishuri ku buryo yabatandukanya we na Derek kugira ngo abashe kuba yatsindira Akazuba. Nuko nawe arashya arashyashyana, yumva ko ibintu agomba kubikora. Nuko ajya mu nzu Sine yarangije, bidatinze Kazuba aba afunguye umuryango, ntazi ahantu aturutse, araza. Nuko Ivani akimubona aravuga ati: "Yo mana!" Ahita ahaguruka ngo ashaka ngo amuhobere, nuko aba aramuhobeye. Kumbe mu kumuhobera, Sine ku ruhande muri kumubona afite telefone arimo arakamera. Ese mwa bantu mwe, biragenda gute noneho ukamuhobeye nk'uko muri kubibona amuhobeye neza? Ibi bintu nibiza kugera hanze ndetse ngo umukunzi we akabibona, ndetse ko umukunzi we nawe asigaye asa nk'umuca inyuma ariko arimo arirengera, ibi bintu biri buze gutanga iki? Ahangaha rero hari kuri Sky Entertainment Show. Mwibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye duhora tubana umunsi ku munsi. Iyi ngiyi yari Agahinda k'Imfubyi, season ya kabiri, episode ya 55. Ciao ciao.